ibintu biriho none se ngamwereke njye kwerekana akantu kariho muri kino gihugu yego hari politike yadutse kandi yaduka tuyibona kandi turutse mu yobokamana yego riratugambanira kuko rikorana n'inyamaswa batangira kuvuga yuko barabanje bazana imyuka bibi nakarengane guhagarika abantu ngo be kwigisha ijambo ry'Imana yego umuntu bakakubwira basanze usenga baragufashe urabona umuntu bamusanga asenga bakabufunga ubona ko kubwira ejo buretegeko bazaje ngo kwiriza ubusa kibaye cyaha kandi bidavuga ngo ni aha ngaha ntabwo ari abantu bavuga yuko kwiyiriza byabaye cyaha nabaganga bivuga cyangwa ni amategeko ni mu buryo muganga se abahurihe nibyo muganga ari amabwiriza ntabwo ari amategeko namabwiriza yaje avuga ngo abantu arikongera ngo uzabibaze kwigiriza ubu ngubu bikagaragara ni ukwigirira nabi kandi nubwirwa ko wabuze ifaranga ryo kugura ibyo kurya wabuze rasiyo ntabuza kuza kubiguha ariko wowe nuhitamo kubyiriza urabikurikiranwa aho mugiye amategeko ari bugukurikirana eh rose urubwire ko ako nakarengane ubuyobe rero bubanziriza iki bubanziriza akarengane kuko ubuyobe nibuza abantu bakabona yuko harimo ikibazo kandi kigaragarira amaso y'abantu bazaheraho bashyiraho amategeko arwanya ubwo buyobe ariko mu buryo bwa politike noneho none babikora mu buryo bwa politike na wa wundi ushaka imana by'ukuri mu buryo buri giniyane na bazarengana aba abandi babikoze bazajya hari abaseke kuko n'ubu ntacyo bari bafite ubu nubwira ubuhanitse kugira umuntu abimenye bisaba nyine guhishurirwa ya cuti bakunzi ba player and face tv turabasuje cyane amahoro imana itanga nabane namwe rero turabakiriye mu kiganiro twakiriye n'umukozi w'imana mureba imbere ya kamera za player and face mushumba turabakiriye murakoze ndabashuje cyane mwebwe aba player and face yego tv imana ibaho umugisha amen ndabashima cyane kugira umurimo no murimo dukora ngiye kimperuka yego kuko turwana nibihe kandi tukarwana n'imyuka ikomeye yego iri mu bantu benshi iri no mwisi hose natuka turwana yo yego rero imana ibaho umugisha cyane muri umwanya wo gusuhuza benshi bari hirya no hino ku isi yego abanyarwanda abarundi abanyamurenge abanyabwisha abafumbira abahangaza abakorora abavandimwe munyamuri hirya no hino ku isi imana ibaho umugisha ndabakunda bavura mu kinyarwanda ubwo abanyarwanda hirya no hino turaryana bamwe batwihakana n'ubunyarwanda nkaha muri Kongo kandi turi abanyarwanda tukahimba andi mazina yego none ururimi aho kugira ngo biduhuze bikadutandukanya ariko twebwe turashaka kugira ngo ahubwo abimana yahamagaye ururimi rw'ikinyarwanda rudoje rudufasha kugira ngo tumenye ukuri kuzadutwara mu bwami bw'Imana amen sari imana ibaho umugisha ndabakunda ndabashuhuje aho bose barya no hino ku isi yego no kumigabane yose no mubirwa bishyikijwe n'amazi magari mwese sindirwa mvuga igihugu cyangwa umugabane kuwundi ariko mumve yuko turi kumwe imana ibaho umugisha amen ya nje rero muri kumwe mu kiganiro ni Jean Marie pasteur twamwakiriye rero nagira ngo adusengere imana dutangire ikiganiro cyacu murakoze reka dushime imana uhoraho mana yacu turagushimye cyane yego kuko ni wowe utumye tubaho tubeshwaho nawe mukiza umwami wacu Yesu Kristo nkuko ijambo rya ribivuga yego none turahangaho imbere yawe tunejejwe no kuba turi hano duteranye nuko rero umwami wanjye ibyo tugiye kuvuga ibyo ubwenge by'uburyo bwose by'umwuka we wera bibe kuri twe kubwo umwuka we wera dusubize cyangwa tuganire ibiboneye bizafasha abo watoranyije mu isi kugira ngo bajye mu bwami bwawe nemera kubidukorera rero mwami tubyamurije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen amen ya mushumba abantu benshi cyane barakuzi bamaze kukumenya mu biganiro bigiye bitandukanye ariko uyu munsi nagira ngo tuganirire abantu bazadukurikira abantu bazagira umugisha wo kubana natwe kuko umuntu uzakanda kuri iki kiganiro no umugisha agiriwe wo kugira ngo yumve ibi bintu tugiye kuganira nagira ngo tuganire ku bintu bigendanye n'imperuka turi kubona ibintu bitandukanye wari ubivuzeho ngo hano hirya muri Kongo urabizi ibintu biri kubayo muri iki gihe muri kuri itariki tubiganireho hari ubu ngubu hari n'umuntu uzacyumva kino kiganiro nka za 2030 gutyo kuko ni ibintu bihoraho rero turi 2022 mukwa gatanu ubu hari kuvugwa intambara muri Kongo
hari kuvugwa ibintu nahoze numva ko hari indi ndwara yaje ngo muri Afrika ngo habonetsemo abantu babiri ndinsinzi ngo muri South Africa habonetse umuntu umwe sinzi n'ikindi gihugu habonetse undi ibyo nagira ngo tuganire ku kintu kijyanye n'iminsi y'imperuka ubundi yo bavuze iminsi y'imperuka baba bavuze iki iminsi y'imperuka niyo mpamvu y'abantu batabyumva kandi babirwanya yego iminsi y'imperuka yarahanuwe n'umuhanuzi utaga Yoweli aravuga ati nuko bizamera ibi mubona byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli yego ushobora kuba ari n'abandi bari barabivuze ariko na Yesaya n'abandi bahanuzi bashobaje babivuga ariko iminsi y'imperuka cyane cyane twebwe tubona tuyitangira kuyibara dukurikije kuza kwa mwuka wera uko mwuka wera amaze gusukwa yego iminsi y'imperuka bibiliya yahanuye yari isohoye iminsi y'imperuka ibi mubona byarahanuwe kuko mwuka azamanuka kandi yaramanutse iminsi y'imperuka ritangira ubwo abaza kubwira iminsi y'imperuka itangiye ejo bundi muri 60 ibyo ntago bazi ibyo babaye mbese na ba Petero bapfuye bavuga bati turi mu minsi y'imperuka yari iminsi y'imperuka bo batangiranye nayo yego noneho nkuko nkomeza kubyigisha abantu iminsi y'imperuka uko igenda igana kuri wa munsi w'uwiteka yego igenda ushaho kugenda ikara bikarushaho ukazo murego yego kandi uko bikazo murego bikarushaho kuba bibi kuruta uko byabayeho kandi ba mu nzego zose muri politike mu bukungu mu mibereho y'abantu no mu iyobokamana biravuga ngo iminsi y'imperuka ikizayiranga twegereje igihe cyo kurimbuka abantu bazimura imana tusanga mu butumwa bwiza rwose magambo meza dusanga mu Batesalonika rwandiko rw'Abatesalonika Abatesalonika hangaha Paulo yaradusobanuriye aravuga ngo insanganyamatsiko iravuga ngo kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umugome ubu ngubu iyo abigisha bibiliya bagomba kumenya ibihe yego guhishurwa ko umugome kuri hafi umugome ninde se ni antikristo yego ni ukuvuga ngo hari ibintu bibiri bigomba kubangikana bikaba mu gihe gito cyane bigahurira hamwe kuza kwa Kristo kugomba kugaragara akagaragara kuko Kristo yaraje mu buryo bw'umwuka yego arakora kugeza ubu acyo n'abacyumve yego Kristo ari n'isi arakora arimo gukora mu buryo bw'umwuka wera ariko azongera agaragara aje gutwara itorero ku mugaragaro noneho mu buryo buri physical mu buryo bugaragara buri physical yego noneho mu buryo rero nanone bundi antikristo atangiye gukora mu buryo bw'umwuka atangirana n'itorero yego ibyo byombi bivuga imperuka ni ntambara ya nyuma hagati y'ikibi n'ikiza yego noneho iyo ntambara itangira ite noneho kuza kumwuka wera satani yarakubonye yego ashinga itorero rye itorero rye ariho ubutware inyamaswa ya kane ubwo butware butegeka isi ubwo butware rero burwanya Kristo ni itorero ntabwo ushobora kubana ni itorero ko Kristo ni umwami kandi ntabwo bushaka undi mwami utari bwo ubwo bwami rero ubwo butware bwakoresha amayere bwakoresha ibiki bwo bwanga Kristo ikigaragara nuko icyo bwakoze bwo itorero cyangwa iyo bukamana ririho ubu ngubu ryitwa maraya maraya usambara n'inyamaswa niyo mpamvu iyo bukamana ririho ni inyamaswa itegeka isi bikorana bikarakundana kandi byose bigahuriza hamwe ariko byombi byanga Kristo niyo mpamvu Paulo yavuze ngo iyo uvuze itorero pastor itorero ngo n'inyamaswa byanga Kristo kandi itorero iyo bukamana n'inyamaswa iyo bukamana n'inyamaswa n'inyamaswa byanga Kristo ehe komeza dusobanurire ni ukuvuga ngo Kristo yaje mwisi iyo bukamana ryari ho riramwanga ry'abayuda yego ricirwaho iteka ese navuga ko ryacirwaho iteka ryarahanwe yego kuko gucirwaho iteka ni ikindi kintu ariko barahanwe barasenyerwa bakwira ku isi yose bibiri iravuga ngo yaravuze muri Luka 21 ngo benshi bazicwa n'inkota abandi bazicwa bazatwarwa bunyago bazerere ku isi yose ngo umujinyi uzaba uri kuri ubwo bwoko ni igihano
noneho icyavutse hanyuma ni ikihe cyasimbuye ubuyuda n'abisirayeli muri rusange ni itorero rya Kristo niyo ryagombye gukomeza niyo mpamvu urusengero rw'Yerusalemu rwasenyutse na Yerusalemu umurwa wera nawe ukajya ute ugasenyuka Imana ikabikuraho kuko ntabwo byagombaga kubangikana byari byanduye nibyo ashobora kubangikana n'itorero rya Kristo itorero rya Kristo se ryagije kugenda rite mu kinyejana cya kare ryaratewe ryinjizwa mu bupagani umwuka wera ntiyakomeza kugenda n'ibyo ngibyo ariko ntiyasubiye mu ijuru ngo avuge ngo birarangiye yakomeje gukorera mu bizerwa nkuko Pawulo yari abivuze n'ubundi yuko ikimenyetso kigihagaze urufatiro rucyariho ruri ikimenyetso cyanditsweho ngo Uwiteka azabe ibyo Pawulo yavuze ni ubuhanuzi bukomeza kugeza none Uwiteka abandi bazi iryo torero ntabwo ari byo tureba n'amaso ntabwo ari za katedrali tubona ntabwo ari ibyo abantu bashinga ngo bashinze itorero no way ibyo byo tugomba kwiga tukanasobanukirwa tugomba gusobanukirwa tukamenya aho ibintu bigana aho ibintu bigana rero ni hehe aho ibintu bigana ni mwirimbukiro kuko turimo turagana hera turagana hakomeye nibari batazarimbuka n'abandi babandi b'Imana izi niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranyirizwaho kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima naho mwabo bitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora murongo wa gatatu ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho cyo ni ikintu cya mbere kwimura Imana Imana yima ryarise mu mitima yacu iyo tumaze kuyimura rero tukibika ibigirwamana muri twe burya ni ikimenyetso gikomeye cyane ariko uko isi igenda irushaho kwegera kurimbuka ibyo birushaho gukorwa ese ubu ngubu Imana yarimuwe igisubizo ni yego kuko abantu icya mbere na mbere mitima yabo ibyo twimika iby'amadini yigisha ibyo akora harimo kwimura Imana ikava ku ntebe y'ubutware niyo mpamvu aho gushimangira Imana kwimikwa mitima y'abantu tuvuga insengero ibintu bifatika umuntu akakubwira ngo urusengero rw'amakaro rusengero rw'ibiki ugasanga n'abiyoboka Imana ibyo barwanira gukora kugira ngo banezeze inyamaswa yego kuko inyamaswa muri politike yayo irabizi izi byukora izingo ibyo bintu nta bibamo kuko Satani we azi umwuka witwa umuhanuzi ibinyoma icyo yigisha we ahanuriye abantu ibinyoma akabwira ko ari byo byiza ubu twese turapigana kugira ngo dusengere guhantu heza guhantu hemewe ngo roho nzima mu mubiri muzima cyane none se ibyo bintu se nibyo roho nzima mu mubiri muzima iyo ni filosofi y'abantu ntabwo byanditse muri bibiliya burya se ntabwo byanditse no way roho nzima mu mubiri ibyo Paul ijambo ry'Imana ravuga ngo imibiri yanyu yego n'ubugingo bwanyu n'umwuka wanyu yego ngo birarindwe yego birindwe kugera ryari ku munsi w'umwami wacu abo babwirwaga nibandese ni intore z'Imana zakijijwe zifite Kristo yego ntabwo ari abobonetse bose bari mu madini wowe wabwira umuntu udafite ikintu ngo ngo roho nzima roho nzima mu mwuka mu mubiri muzima roho sayikuye hehe nihe se roho afite ni roho mbi abagaturika ibyo barabyuvuze ngo roho mbi ariko ni umwuka ashobora kuba afite umwuka mbi wa Satani yego ariko icyo ashaka icyo ikibane mukeneyeho ni iki ikimane mukeneyeho ni kimwe gusa yego nuko uwo muntu ahabwa kamere y'Imana yego atari yahabwa kamere y'Imana nta kintu ashobora kumarira Imana kamere y'Imana tuyihabwa ryari iyo duhindukiriye ubutumwa bwiza nyabwo ubutumwa bwiza tububwirwa nande ni ntumwa iyihe ntumwa se ya Kristo ntabwo ari ntumwa izose zibonetse zitumye rero kubizo mpamvu nicyo nashaka kuvuga aho ngaho hari ahantu wavuze ngo kwimura Imana kandi watubwiye ko no mu gihe cy'aba Petero bari bategereje bari binjiye mu minsi y'imperuka umwuka wera kiza uravuze ngo muri iyi minsi kwimura Imana kuriho kwatangiye kera ku buguru bw'ubusoza ariko hari ikintu kitari cyageraho cy'akabiri gikomeye yego tubona kuri uwo murongo uravuga ngo ntihakagire umuntu ubagira bate umuntu uboshya uburyo bwose
kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka yego uwo munyabugome ninde se ni antikristo kuko bibiliya irakomeza ikavuga ngo ngo numubisha umubisha wishyose cyangwa igisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana nimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye kuko amayoberane y'ubugome nubatangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho nibwo wa mugome azahishurwa uw'umwami Yesu azicisha umwuka uzava mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe kuvuga rero uwo mugome umubisha na antikristo uzagaragara ku mugaragaro uwo ngo ntazicwa n'urupfu n'ukuvuga ngo ntabwo ari umuntu nkatwe we naza azaba akeneye gukurwaho na Kristo bwe uzaba utigeze ku musozo kandi ubu ngubyo tuzi nuko politike mpuzamahanga ikikora ubu muri politike mu bukungu burya hari politike muri politike mu cyongereza barabitandukanye hari politics and policy ariko mu gifaransa ni politique so politique rero cyangwa police muri politique cyangwa ni politics yego no muri economic no mu bukungu muri economy y'isi no muri social affairs mu buryo imibereho y'abantu no muri yobokamana byose birakorera kuza kwa Antikristo uyu munyabugome yes biramuteguriza namara kugera ku isi rero kandi ntabwo ari kera uko imenyeso biragaragara nibwo ibyo imana Paul avuga bizaba bisohoye tuzaba dutegereje kuza kwa Kristo bwe noneho Kristo uwo nguwo naza aravuze ngo ikimubuza kuza ubu ngubu nikimara gukurwaho kizakurwaho ryari se nuko umwuka wera azaba avuye mu isi kandi azavaho ryari se azajyana n'itorero ry'Imana ibyo byombi bigomba kugenda kuko ntacyo azaba akora azaba arangije umurimo we abasigaye bazahura n'ibihano byitwa inzabyo z'umujinya w'Imana uko banze ukuri bazabahanwa uko bakoranye na antikristo none akaba bamwicaje ku ntebe bakishimana nawe bazasangira nawe ibihano bye noneho rero arumuga umurongo nashaka gusoma ukomeye aravuze ngo nibwo wa mugome azahishurwa uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa cye akamutsembesha kuboneka kukuza kwe noneho rero umurongo wa 9 urakomeye kuza kuwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma ndetse n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe aho kantu rero urumviye mivugire kuzuye uburyo bwose bwo kubeshya abantu n'ibimenyetso n'ibitangaza noneho ngo n'ubuhenzi ubuhenzi urabona inyigisho ziriho za filozofi buriya ni ubuhenzi yego njya setswa nabitwa ngo nabubwira ukirimbuze bagerageza guhakana bibiliya akavuga ati bibiliya ni ibitabo nk'ibindi buriya ni ubuhenzi bakakubwira ibindi bitabo filozofi babeyeho bagafata Yesu bakamugeranya na ba Muhammadi n'abandi bose ngo nabo bari ba Kristo iriya ni imyigisho twita New Age teachings imyigishirize ya ba New Age cyangwa b'igihe gishyashya igihe gishyashya nyine ariko n'ubundi ntabwo ari gishyashya nk'uko babitekereza cyahozeho kuko bashyira imbere imyigishirize ya kera n'ubuhanga bw'abafilozofi bw'abagiriki n'imihango n'ibitangaza byakorwaga muri Egiputa n'ubuhanga bwaho n'imiguruko n'ubukonikoni bw'Ababiloni bakavuga yuko ngo ari mu kuri niko babyigisha rero ngo ntabwo ari bibiliya yabo bashaka kwikuraho ibyo ni ubuhenzi noneho ikindi kitonderwa ibitangaza n'ibimenyetso ibyo usanga mwiyobokamana ibyo biruzuye tangaza ibimenyetso ibyo ni by'abapagane bashaka Yesu yaravuze ngo ubwenge abagira ikiri bwo bashaka n'abapagane noneho ngo ibimenyetso ngo bishakwa n'abaki n'abagira iki abo nibo no ibimenyetso bishakwa n'abayuda bashaka ibimenyetso abayuda ni bandese niyobokamana amadini ubu ibyo umwuka ari w'idini wari mu bayuda ubu ngubu wijiye mu madini yose ikintu washyira imbere ni ibimenyetso na Yesu baramubwiraga urakora ikimenyetso cyo ngo tukwemere
nubu niko bimeze Yesu yarabwiye nta kimenyetso muzabona keretse icya Yona icyo kimenyetso cyaraje niko ntibizeye kuko yamaze mu nda y'isi iminsi 3 Yona yamaze iminsi ngahese iminsi 3 mu nda y'ifi so rero aha ngaha tukaba tuvuga ngo noneho tugiye he tugiye gukora iki ni ukuvuga ngo ibi nibyo turimo ibi nibyo bikorwa mwisi ibitangaza mu nsengero hehe udakoze ibitangaza ntawe ugusanga kandi ibyo bitangaza burya biri hose nahoze ndeba umuyisilamu uri mubwira abantu ngo nibaza bakureho ibibazo abahuye n'ibibazo ari mu Uganda eh ari muri Uganda ari mu Uganda burya kugenda uvuga ibintu hirya no hino ugenda wibaza ibintu byinshi ari kubabwira ngo ni umuyisilamu kandi ari umukozi w'Imana araragenda kuramutsa akabaramutsa salamu alaykum gatowe cyo bita salamu alaykum genda umukozi w'Imana nimuze mu nsange mbirukane ha bashitani yose wabuze umugabo wabuze umugore wabuze akazi business ntigenda neza ngwino nkusengera isengesho rimwe gusa urakira abapasteri bacu sibyo bigisha se muze mwese umukozi w'Imana ukubita ikigaza gishushye none se imyuka ubwo wayitandukanyiriza hehe nibitangaza byose by'ibinyoma ya tukiri muri uwo murongo nagira ngo tuvuge nyine twa turi kuvuga ku bintu by'imisi y'imperuka harimo nibyo ngibyo mwarimo nimo kuvuga rero nagira ngo tuvuge ku bintu by'ibimenyetso ibimenyetso simusiga urareba watubwiye ko mbere bari biteguye iyo minsi ariko se ni iki kiriho ubu ngubu kitariho mu gihe cyaba ku buryo eske dukomeze dutegereze bishobora none gutwara indi myaka nk'ibihumbi n'ibihumbi nubwo bavuze ngo ntawuze umunsi n'igihe ariko mubibona gute no iminsi ni erega Yesu ntacyo natakoze bibiri hari mu bintu byinshi Yesu yaratweretse aratubwira ngo ibimenyetso yego bizagenda nabizera ibyo ni ibitangaza tugomba gukora ariko ari uko tuvuga ubutumwa bwiza Yesu akaduha ibitangaza bihamya Kristo bidahamya twebwe ibyo byo ibyo nibiro tugomba kugendana icyakabiri ni ibimenyetso biriho bigaragaza imperuka biri muri Luka icyo cya 21 no muri Yohana no muri Matayo 20 noneho ngira ngo na 4 aha ngaha muri tubona amagambo akomeye umukiza yatubwiye avuga amagambo y'igitangaza avuga ati yaravuze ngo nuko bamwe baravuga iby'urusengero uko byarimbishijwe n'amabuye meza n'amaturo arabwira ati ibyo murebe ibi mu minsi izaza ntihazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi mu minsi izaza yerekana urusengero rw'i Yerusalemu ubwo ngubwo baramubaza bati mwigisha ibyo bizabaho ryari n'ikimenyetso cyo kugaruka n'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizasohorezwamo cyegereje n'iki arabasubiza ati mwirinde batabayobya uko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati nige Kristo kandi bati igihe kiri bugufi ariko ntimuzabakurikire none se abahanura bose ntibavuga ko igihe kiri bugufi ibihe by'imyuka se ntibyavuzwe yes ariko noneho bitavuje ko igihe gihari n'ubundi kiri bugufi aravuga ati ariko nimwumva intambara n'imidugararo ntimuzahagarika imitima ko ibyo bikwiriye kubanza kubaho ka ariko imperuka ntizahera kwisohora uwo mwanya kamamaze nkubwira abantu bajya bavuga ngo si intambara ntizabayeho ese kuvakira ntibyari biriho uzabuva abantu babakobanye bavuga bati cyane ariko Yesu igihe yavugaga ibi yaravuze ngo ku isi ese iyo tuvuze ku isi tuba tuvuga iki ku isi nyine isi se ni iki uyimenye ryari wowe kobagenzwe ni ukuvuga ngo isi nk'umubumbe ni ikintu cyamenyekanye ejo bundi yavugaga ibintu avuga isi rabo yabwiraga ntabwo wumvaga isi icyo ari cyo isi ni ikintu kigari abicyo gihe cyo bita the ancient world isi ya kera ni hariya kuri Mediterranean niho nyine niho bagarukiraga kumenya bari bazi ngo isi imeze nk'ayo meza uragenda uhinguke urengucyo ugera hegera ntabwo bari bazi ko isi ari umubumbe ibyo ni ibintu byaje ejo bundi muri mu cyamagana 9 nkaza no muri za magana mu cyamagana 4 mu cyamagana 5 ejo bundi yego abitwa ba Christopher Columbus abitwa ba Ferdinand Magellan ubwo bazagenda bajya mu Buhinde bakajya bakazahinguka bagahe bakavibira sura z'ibirengera zo bakazahinguka niko abantu batangiye kumenya ngo eh kumbe si niko imeze imyaka hafi 1500 kirangiye Yesu yaramaze kuvuga ibyo
ntago bari bazi yuko isi yobu yari yaravuze ngo isi ni inkuru ni isi ni ni eh numubumbi ni ni wabanje kubivuga igihe cyakera cyane abantu batazi ibyo ari byo rero abantu bajye abanza bagire n'ubumenyi kandi bagire n'ugushana no gushyira umwete ku bintu isi tuyimenyeje ubundi America Australia Africa ntabwo yarizwe Asia aba kera buvaga ubuhinde uwitwaga Makoporo yari umutaliyani yabanje kujya mu buhinde waciye isi y'ubutaka atagombye guca mu mazi kugira ngo azagere mu buhinde aragenda agiriyo za China agira za hehe ubuhinde abona kubugira ubuhinde barabwumvaga bakumva ari ahantu hanini hacuruza ibintu bya spices ibintu by'ibirungo ibintu bashyira mu byo kurya n'icyo basha iburayi ntibari babifite bagashaka kubikura mu buhinde ubwo bashakaga bazerera batyo bakurwa kugira ngo bazabone nuko isi yagiye ivumburwa uko tugeze mu kinyejana n'ejo muri cya 18 19 niho abantu batanye no kugenda bavumbura isi no kuyijyamo baza no gukoloniza za Afrika ngo bazanye civilization nuko bazanye kujijuka bazana muri Afrika baradukoloniza baratwica uko tumeze uko ubwo rero ibintu byo tubona ibyo Yesu yavugaga turabibona mu kinyejana cya 20 n'icya 21 urumva yuko ejo bundi urabihamya neza ko noneho ibyo yavugaga ibyo yavugaga ibi ngibi yabwiraga bari mwisi ubu turabibona ubu kuko Petero hariho abavuze ngo natwa bazabakiriho Paulo yavugaga yewe yavugaga abazabakiriho kuko yarariho icyo gihe avuga ngo Yesu naza tubisanga mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abatesalonika cya 5 mu rwa 13 yumvaga ko abazabakiriho azasanga nawe akiriho oya nivugo ya gihanuzi gati mwayumva ariko asa abantu basinze bamenye bati bi no yaravuze ngo kuko yarakiriho akavuga abasinziriye muri we niwe bazabanza kuzuka bamusange natwe bazaba bakiriho yavuze ngo natwe bazaba bakiriho ntavuze aravuze ko nawe yavugaga nkuri ho ndose yajya kuvuga ati ngiyewe zaba ntariho natwe bazaba bakiriho aravuga muri rusange yavuze ngo natwe aravuga nge nawe bari hubu ngubu natwe bazaba bakiriho ubuse wavuga ati bazaba bakiriho je simbizi natwe abazaba bakiriho buriya nk'iyo mbitekereje nsanga nyine yaravugaga yari yizeye ko kubera nitotezwa n'ibintu bahuranaga nabyo nari nzi ko nyine avuga ati uko bisa kose azasanga tu oya natwe abazaba bakiriho yego aravuga ati abazaba barasinziriye umwami wacu abo ngabo ni bo bazabanza kuzuka bamusanganire natwe abazaba bakiriho ubwo arabwira agira bazaba bakiriho Yesu aza yego ntabwo avuga we cyangwa ikindi oya aravuga bazaba niyo mpamvu yavuze ati yewe meze nk'imisuka ku gicaniro icyo ntegereje niki ntegereje kuzambika irya kamba umwami wacu azambika abamwizera tujya barasije genyine n'abazamwizera bose ivugwa gihanuza abantu bajye bayisobanukirwa neza iyo taza kuvuga kwandikwa muri byo bwa gihanuzi ntabwo abantu bakaba bamenye neza ibyo barimo niyo abantu bakaba bumva ibintu bati ibintu bitureba birareba bariya ariko noneho kugira ngo uzamenye aho bireba n'aho bitari bisaba ubwenge bw'Imana aho ngaho niho ikibazo kiri kuba wenda yavuga gutyo impamvu mbivuze iyo umuntu avuze ngo natwe abazaba bakiriho ni ukuvuga umuntu adusanze hano tukavuga ngo natwe turaba turi kimirongo n'urugero byange bikunde arahita yizera ko natwe turaba duhari eske nta buryo wenda no muri iyi minsi twaba tuvuga tuti ibi ngibi wahoze unabivuga abantu babivuga ko nta gihe bitahozeho intambara ibi byorezo birimo kugenda biza byikurikiranya nta buryo umuntu yavuga ati turacyafite ikindi gihe ibi nta gihe kibitahoze ariko nanone abantu bariho ubu ngubu bakavuga bati ibihe biriho birakomeye ariko no mu gihe cyashize wareba ugasanga byari bibakomeyereye mu gihe cyaha mu cya 1900 mu cya 1970 no kugira mu cya 1900 nta radio yabagaho ngo itange amakuru none ibintu biraba turaba turi aha ngaha tukumva ibintu byabaye muri Amerika noneho biteye n'ubwo tukabona ibintu akabaye uwo mwanya none itangaza amakuru ryagiye baboko ya bose ryabaye n'ubucuruzi nta kantu karaje ukamenya nibi ukamenya n'uwariye ukamenya n'uwibye ukamenya n'uwo bafashe ngo akore ibi niyo makuru turiho burya nta nubwo burya tujya tureba rero issues turangariye mu tuntu nk'utwo kandi ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho muri societe ariko none tugomba gutangazwa n'uburyo amakuru agera ku isi yose mu kanya gato noneho rero Yesu hari ikintu yavuze nshaka nakoze nshaka kugeraho aravuga ngo arongera ababwira ati ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye
kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara bikomeye biva kandi hazabaho n'ibitero ubwoba tuba dusubiremo gatoya kugira ngo abantu tumwe kandi mwisi hamwe na hamwe uruva yuko avuze isi cyo cyo nashaka kubwira mwisi kandi hujya abantu isi ntibari baza hiva nahigera ikindi cyakabiri tangaza bakuru ntijyaye rihari ngo umuntu aba yicaye aha ngaha amenye ibyabaye muri Australia amenye ibyabaye mu Bushinwa amenye ubwato bwa Taiwan abanyamerika ba Rusiya barashe ikintuze ikibombe cyageragejwe nande na Korea ya ruguru North Korea noneho ubwo kabaza uyu munsi birabo umunsi twatwabiye twese kwise cyane tusa telefone turabireba yavugaga rero ibintu bizaba kinugihe aha ngaha ariko yatangiriye kugusengeka kwa ku rufatiro ku rusengero rwo muri Yerusalemu tangira kuvuga ibintu bazatubeshye noneho avuga yo wumvise imvugo ya Yesu uburyo ugiye kureba uko yabivuze yatangiye avuga ibyo gusenyuka ku rusengero arangira asimbuka avuga iby'igihe cyacu kandi ngira asubira inyuma agenda avuga ibintu kugeza ku nyuma kankwerekera ukuntu yabivuze kugira ngo nawe ugire ubwenge n'ubusomo aravuga ngo kandi mwisi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara ibyo aravuga ibyacu bya none noneho yarangije hazabaho nibitera ubwoba nibimenyetso bikomeye biva mu ijuru ibyo bivuze urabyumvise ibyo nibiri imbere tugiye kugeramo indwara nibishyitsi nibyo turimo ko bira bishyitsi bitegurwa n'abantu imbere ngo hari iki imbere iyo ibyo tujya twageraho yego aravuze ngo nibimenyetso bikomeye aravuze ngo hazabaho nibitera ubwoba nibimenyetso bikomeye biva mu ijuru ibyo nibyo bitarabaho ariko ntabwo byari byaba kandi bigiye kubaho ibitera ubwoba ariko turimo turabisatira ko tagiye kujya turibazaho ibintu bigana turibaza turajya he ibirero bizakurikirwa nibyo none arakomeza ku munwa wa 12 ngo ariko ibyo byose bitaraza urumva asubiye none hinyuma yego asubiye gihe cy'intumwa z'igihari ubwazo nabigishwa ngo ariko ibyo byose bitaraza bazabafata babarenganye babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbuhe babashyira abami n'abategeka babahura izina ryanjye ibyo byarabaye se kisubiye ni yesi n'ubuhanuzi bwasohoye ibyo noneho urumva avuze iby'imperuka noneho hasubiye inyuma atangiye kubona noneho idoni tugiye kubibona yego arangije agira ati ibyo bizababeraho kugira ngo mube abahamya nuko mumaramaze mu mitima yanyu yuko mutazashaka ibyo mwireguza icyo gihe kitaragera kuko nzabaha ururimi n'ubwenge ibyo abanzi banyu bose batazabasha kuvuguruza cyangwa gutsinda ariko muzagambanirwa n'ababyeyi banyu ndetse n'abavandimwe na bene wanyu n'inshuti zanyu bazicisha bamwe muri mwe muzangwa na bose babahora izina ryanjye ariko ntimuzapfuka gatsi na kamwe ku mitwe yanyu nimwihangana kandi muzakiza ubugingo bwanyu yego aha ngaha ibirare biteruro ry'ibihe byose noneho kuko avuze ati muzangwa na bose babahora izina ryanjye ibyo ntibireba babandi gusa n'abantu bose bazahamya Kristo bazaba bigishwa bi kuko n'ubu tugomba kuba bigishwa nayo principle yo kwigisha abantu aho rakagira ati ariko nimwihangana ariko ntimuzapfuka gasatsi na kamwe mu mitwe yanyu nimwihangana kandi muzakiza ubugingo bwanyu none rero ku murongo wa 20 ntamaze kuvuga ibyo arongeye agiye gutera tape yindi ye tape irareba n'ubwoko bwa Isiraeli ku buryo bw'umwereko abayuda babandi bamubambye babandi banze kwizera babandi barwagije ukuri aragira ati ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye yuko kuribuka kwaho kwenda gusohora ararabireba ubu ni Yesu Yerusalemu ntara yivugaho ku buryo bw'umwihariko ariko ntabwo abantu baba bizu usanga kubere ko abantu babinkwiriye akagwa buri muntu akubitaho ibyo abonye ntibamenye neza iyi gahunda uko iteye gahunda twayibonye yavuze ibihe by'imperuka ahereye kuri twebwe agenda ntuhasubira inyuma ahera kuri bo none havuye kuri bo agiye
avuye tuvuze tape zingahebyiri avuye kuri bo ntagiye kwitorora rusange abazahura uzina rya Kristo ibihe byose n'ubu ngundo byo turabihorwa n'ubu bantu baratwanga kubera ibyo nta hariho nabumva bituvuga bakajigimwa kandi nacyo twabatwaye byaba urareba kiragiye nyine barakubiswe barabati bamuzakubitwa mujyane mu masinagogi ubwo ni mu magereza n'ibiki byose kuri ubuse bibaho si dufite freedom umva da ariko niko ari inyamaswa iri ku ngoma n'amara yihetse eh ubuse cyangwa biriho ariko urakoze kubaza iyo kibazo utumye rwose ndara ndiburare nsinziriye neza ikanyusubize ni ukuvuga ngo akarengane bajya bavuga ngo kazaza buriye ni politique n'ubu no akarengane gahoraho Erega biri arimo dore uko bibiri ivuga. Abantu bavuga ngo igihe cy'akarengane, igihe cy'akarengane se kiki? Kitari iki? Should know that. Na hano turi ni urugero. Turimo kuvuga hano hari kuca imodoka z'abantu bashinzwe umutekano, hari boku mbese tu turi nabo bari kutubona nta kibazo mbese turi kugira. Reka da. Buriya bari abantu. None se ikintu gikorwa inyamaswa ya kane. Yego. Nyuma yo kwihuza n'idini gukora kwa uwitwa Constantino yego imikorere yo kugaburira abantu ntare no kubica bavuga izina rya Yesu byarahindutse ahubwo itorero ryaramizwe itorero nko turize idini rihinduka idini ariko abimana bo barakomeje banga kujya muri ibyo na bugingo n'ubu ubu rero kubera yuko haje ya mikorere y'uburiganya yo gufata ubukristo bukavangwa n'ubupagane niyo mpamvu rero dufite agahenge ariko ushatse gukorera imana muri Kristo Yesu ntabwo ushobora kugira amahoro mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa kabiri mu gice cya gatatu umurongo wa 12 aragira hati icyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Kristo Yesu bazarengagwa abashaka kujya bajya bate bashaka kubaha imana bari muri Kristo Yesu bazarenganywa icyo ibihe byose kise cya muri cyo gihe igihe cyose nubundi baravuze mu rwa 13 kandi abantu babi yego nabiyita uko batari bazarushaho kuba babi bayobya kandi bakayobwa nabo abo bantu bazabaho nibo buzuye isi murimo wabo ni ukuyobya kandi nabo bayobeshwa n'umwuka w'iki cyangwa umuhanuzi w'ibinyoma ukorera batumvira imana ibi bintu biriho none se nkwereke njye kwibwira akantu kariho muri kino gihugu yego hari politike yadutse kandi yaduka tuyibona kandi turutse mu yoboka mana yego riratugambanira kuko rikorana n'inyamaswa batangira kuvuga yuko barabanje bazana imyuka bibi iyo izana kaduruvayo mu itorero abantu barwanira mu nsengero abandi barwanira ngo barapfa amaturo yego ibyo byose byitirirwa itorero ryitwa ngo niri itorero rya Japan mbese ry'imwuka yego kuki babirwanyaga se icyambere barabaje ubwabo baratera mu mwiryane umuntu akarwana mugenzi ngo barapfa amaturo kuko ntibahamagawe ariko baritirirwa iryo zina noneho babandi babikora bihagarara iha barareba baraje bazana igitekerezo izo nama zimwe najya baganzirimo ngo ariko bari abantu ngo ikibazo ngo ntibabarize batanga izo nama ntibabarize bari abantu ibibazo byabo nta kigenda kandi byo bavuga sanga nibyo umuntu arahaguruka mu gitondo cyakara gafata bibiliya akafata mu murongo umwe ateshize idini ubwo si byo nibyo umuntu usanzwe warusange yumva yuko ari byo ariko cyari kigamije n'ukurwanya ubutumwa bwiza bitangira bityo buhoro baratugambanira ndetse abigisha ku mihanda barabati murasakuza abigisha mu ntuza mu kazi bati nta mu kazi ka leta nta mpamvu y'abantu kuza ari muyo rwaserera abigisha yewe nta muntu ubundi utari udasuzugura imana washobora ibyo bintu kubivuga abantu n'abasasita aho kugira ngo abantu bajye guterana abantu badafite amafaranga yo kurya agira ahantu ho yigishiriza bati ntabwo dushaka mu nzego ma ofisi ya leta kugira gute kwigisha ugira ngo leta niyo yabikoraga ni inama bagirwa kuko hariho imikorere yo mu mwijima ituruka mu madini twita maraya isenya ikinjira mu bantu ikazana ubutegetsi ikabushora mu bintu kandi buzagira ingaruka kuri buko kuko ibi ni mbivuga n'abayobozi babyumvise nabo bagomba gutekereza bati
kumbe bino bintu nuko byaje bagomba kumenya aho byaturutse yego hari inama yabayeho ndetse umuntu umwe araza arabivuga naramwumvise sanga ari kitangazo n'ama sida yabayeho yego ariko iyo nama yaravugaga ngo ikintu tukizanye ibibazo mu Rwanda icyambere ni ibuka ngo n'amadini yinzaduka ya iyo nama yarabayeho y'idini rya Satani hano mu Rwanda abantu bazi ko idini rya Satani ari baba ni ngo basenga bambaye ubusana n'abasenga Satani hari nuherutse nyine kuvuga ko idini ya Satani yaje mbese niyo yaba yarabikoze cyangwa idini ya Satani oya biriya nibyo abantu babashyiraho byo kutubesha idini ya Satani se kwihoraho ryahozeho ahubwo idini ya Satani ntabwo ririri ryase ko ryigaragaza rikagura ati twe turabya Satani no se umuntu abantu babandwa cyangwa bagaterekera Ari indi se waba waravumbuye nyuma rya Satani ariko mu buryo utagaragara ndavuga iryahozeho kandi nabwo buririho ryatangiranye no kuyoba kuyoba kwaje ubupagani n'idini bukavangwa niyo bukamana ubukristo bukaburiramo bikamirwa bibiliya ivuga ngo igitambo ngo igitambo gikiza ibyaha ngo cyahanwe maboko iyo nyamaswa y'ubwo butware nibyo ngibyo tuba tuvuga nubwira ubuhanitse kugira ngo umuntu abimenye bisaba nyine guhishurirwa ya naho rero aha ngaha yari nyigusomera aha handi kuvura urahumvise nabiyita uko batari nabayo babazarushaho kuba benshi cyo gihe ariho icyo turimo none arimo nkubwira nibyo turimo turi kuvuga ko nyine na nubu ngubu abantu barenganye yes nibyo nakubwiraga njye nkusobanura uko abantu barimo barengana nakarengane guhagarika abantu ngo be kwigisha ijambo ry'Imana yego umuntu bakakubwira basanze usenga baragufashe urabona umuntu bamusanga asenga bakamufunga ubona akakubwira ejo buri tegeko bazanye ngo kwiriza ubusa kibaye icyaha kandi bidavuga ngo aha ngaha ntabwo ari abantu bavuga yuko kwiyiriza byabaye icyaha n'abaganga bivuga cyangwa ni amategeko ni mu buryo muganga se yabahurihe nibyo ni amabwiriza ntabwo ari amategeko ni amabwiriza yaje avuga ngo abantu ari kongera ngo uzabibaze kwigiriza ubu ngubu bikagaragara ni ukwigirira nabi kandi nubwirwa ko wabuze ifaranga ryo kugura ibyo kurya wabuze rasiyo ntawuza kuza kubiguha ariko wowe nuhitamo kubyiriza urabikurikiranwa aho mungiko amategeko ari bugukurikirana eh rose uri bwire ko ako nta karengane ariko abantu kuki byo batabyumva kwigiriza ni icyaha kwigiriza ni ijambo rya Kristo niyiriza kubera impamvu ibi niwe byumvanye wa mbere erega mwe mudarangaye rwose ibyo bintu byaratambuse ngenda bize nuwashaka wenda uze kugenda none ugihindura wowe uracyara umusoro no gushakisha nge mba ndi muri byinshi ushakisha iyo tegeko ribuza abantu kwiyiriza ngende bwa ndakira ahubwo ndahita nzisa yes urabisakinge itegeko ribuza abantu kwiyiriza gusenga byarabanje biza mu cyagiye cya corona byitwaza ngo nabantu gusengera hamwe ariko barangije basanga abantu nabone kwandu kujya mu ahantu biherera bimwe harimo ukuri kuko mu buyobe hari abagenda bagasanga bakajya ahantu abandi bakajya mu buvumo abandi bakajya hehe ngo bagiye gushaka Imana ubwo bwabwo ni ubuyobe none ubuyobe rero bubanziriza iki bubanziriza akarengane kuko ubuyobe nibuza abantu bakabona yuko harimo ikibazo kandi kigaragarira amaso y'abantu bazaheraho bashyiraho amategeko arwanya ubwo buyobe ariko mu buryo bwa politike noneho none babikora mu buryo bwa politike na wa wundi ushaka Imana by'ukuri mu buryo buri giniyane na bazarengana aba bandi babikoze bazajya hari abaseke kuko n'ubu ntacyo bari bafite uburyo nigeze kubona abantu hari abantu bagize bate ntabari we ryarabagwiriye sinzi ibintu bari mu buvumo ngira ngo nabari zakanyarira zahe bahureyo n'ibibazo noneho ubwo inzego zishinzwe umutekano zogomba kujya zitabaye yuko abo bantu byo barimo biyahura ni ukubera iki ni ubuyobe kanyarira ntabwo ariho Imana iba none se umuntu akagubwira ngo ngiye kanyarira kujya gusenga wasengeye se mu nzu yawe kuki sajya kanyarira ni mentalite na Yesu yajyaga ku musozi ariko kwiherera ntabwo Imana yabyanze Yesu yaduhaye ijambo ryiza aratubwiye ngo niba ushaka gusenga so ujye ukinga inzu yawe ukinga icyumba cyawe usenge so mwiherereye kwiherera n'Imana ni kwiza ahantu hose hari hatuje wahaje Imana ikakumva ntabwo ari ngombwa gufata itike yawe ukajya kanyarira ukajya kizabona ukajya Samatare ukajya mu rukiko rw'ubujurire cyangwa se ukazakora ishyano ukazisanga ngo wagiye ni Buganda abantu bakambuka imipaka
Ya, tugana ku musozo umushumba kuri iyi ngingo kugira ngo abantu bazagire ikintu bamenya ikindi kandi bagire n'icyo bunguka mu minsi y'imperuka. Twavuze nyine kurenganywa tureba n'uburyo hari igihe abantu tuvuga ko dufite amahoro nyamara hari ibintu biri kuturenganya ariko ngo bizarenganya bari muri Kristo byanyabyo. Yes. Noneho ni nk'iki wababwira turi gusoza kugira ngo abantu babe maso by'ukuri noneho babone ko turi mu minsi ya nyuma byanyabyo. Reka hari aho twari dusoreje hariya muri Luka. Yego. 21. Twihute tuherekane. Yego. Yesu yaravuze ngo icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi miremire n'abazaba ari hagati muri Yerusalemu bazayivemo n'abazaba ari musozi ntibazayigemo. Yego. Kuko iyo minsi izaba ari yo kuguhoreramo inzigo. Izaba ari yo guhoreramo ngo ibyanditswe byose bisohore. Kandi abazaba twite nabonsa muri iyo minsi bazabona ishyano. Kuko hazaba kubabara kwinshi mu gihugu kandi umujinyu uzaba uri kuri ubu bwoko. Ubwo ni ibyo buhanuzi ubwo no buhanuzi bwarangiye no buhanuzi bwasohoye kuri Yerusalemu no kuri Buyuda ariko kandi bubikiwe n'abiki gihe abisi yose noneho batazizera kandi barwaje ukuri batize Yesu Kristo. Ibyabaye kubera bambere ku bwoko bwa Isirayeli bizaba no kuri twebwe abisezerano rishya bizaba kuri twe twenyine se oya bizaba no ku Bayuda kuko namwe ntibize Yesu Kristo mbese abamoko yose. Hano murongo 25 ukavuga ngo bamwe bazicwa n'inkota abandi bajyanwa mu mahanga yose ari imbohe kandi Yerusalemu hazasiribanwa n'abanyamahanga kugeza ubwo ibihe by'abanyamahanga bizashirira. Ibyo byarangiye ibihe by'abanyamahanga byashangiye ryari ejo muri mu 1978 ubwo abayuda bagarukaga i Yerusalemu kuza kugira ngo none bayibemo kugeza n'igihe noneho bagiye kuzubakamo n'urusengero rwabo noneho bakirukanamo n'abarabu bari babirimo. Ibyo bizasohora iyo niyo process ubu ngubiriho kandi igomba gusohora kandi aganisha ku musozo w'ibihe. Umurongo 25 kandi hazaba ibimenyetso kuzuba no kukwezi no kunyenyeri kandi hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja n'umuraba birimo bihorera abantu bazagushwa gihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Aho rero nibyo turimo ibyo nibyo bihe turimo kandi ibyo twerekeramo. Avuze mu isi ntabwo avuze Yerusalemu noneho ntabwo avuze Buyuda ntabwo avuze Roma avuze ku isi yose kandi nko natagiye nkubwira isi bivuze ko mu bumbe cyo giye mu gihe cya Yesu isi bari bazi hari imbere y'umuryango. None ubu ngubu turavuga isi isi ubu nibwo tuyireba ubu ngubu rero turi mu gihe cyacu nicyo kingiki abantu bagiye ku isi yose hagiye kuba amahano hasi amahanga avugwa na yanga yari hubu yamaze gushyirwa ku ikarita azwi yamaze kuremwa nyuma yuko ibyitwa ubwigenge bibayeho nyuma yitwa ikinyuma cyitwa runikije n'ibindi byinshi ibyo bigaragaza amahanga azababara nicyo kaga turimo n'izi ntambara ibyago inzara indwara ibiki ubwicanyi akaduruvayo kandi bikorwa n'abantu babikorera bagenzi babo nuko ugenda arangiza kubwira Imana igwe umuci. Yego. Ya mushumba turabashimiye cyane kubwo ikiganiro kiza muduhaye. Ni ikiganiro kirekire cyasaba n'ubutadushobora kuzakisomereza tukakivuga kubera ko harimo kuvugwa ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye inzara ibintu biri guhenda nawe uri kubibona nabyo ngira ngo ni bimwe mu bintu bigaragaza imisi situation ibyo biri mu bimenyetso birindwi biri muri Bibiliya ariko nta wuzi ibyo ari byo harimo n'izamuka ry'ibiribwa n'ibiki byose none hariho marayika uzaza kugira ngo ingano ihende inganira baravuze induru ngo iganire ihehe umutsi mugiye guhenda Bibiliya se biranditse yuko ibintu by'imitsima bizahenda fata biri bawe kwa biri bose ko bamutekereza urwagwa mujya mutekereza Bibiliya sikoba turuzi yacu ningiri situ abantu burwago nago badukurikira haleluya narize ngo mwebwe bamwaje kumbaza ariko mwakwikika mukigira mu kagwa ya murakoze cyane ya rero biragaragara ko abantu nyine bakuriye kuba maso ni igice abantu bakuriye gukora rero nyuma y'ibyo ngibyo ni igice abantu bakuriye ikimana tubwira ubu ngubu n'ukwezwa abari muri Kristo Yesu yego mwebwe abizeye ni igihe cyane cyo kwezwa kandi ni cyiza cyane abatari bizera nuko ubutumwa bwiza bugomba kubwirwa amahanga yose yuko kwihana no kubarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa kuvugwa mu izina rya Yesu Kristo hanyuma abantu bose mu isi bagakizwa abakwiriye kuzajya mu bwami bw'Imana bakakirwa
abandi bakazajya mu irimbukiro ry'iteka ryose. Hagomba kuba imigabane ibiri n'ubundi. Tuzabibona mu byahishuwe 14. Ya Imana igwe umuci. Mbese abantu bakuriye kuba maso. Bakuriye kuba maso. Murakoze cyane kuba mwadukurikiye tukaba tugeje ku musozo w'iki kiganiro. Imana ibaho umugisha namwe turabashimiye. Tubasaba gukomeza gukanda subscribe, gukomeza gusangiza abandi bino biganiro. Ni ibiganiro byubaka, ni ibiganiro tuba twashatse abakozi b'Imana nk'aba ngaba bafite ubumenyi kugira ngo tubashe kwaguka, tubashe no kumenya iminsi turimo. Rero mushumba mwasoza mudusengera Imana. Murakoze. Uhoraho Mana Data buja turagushimye, tugushimiye aha hantu abayobozi baho baho umugisha kuko batwakiriye tukasangira tukaganira n'ijambo ryawe, kandi tugushimiye na abayobozi bwa Prayer and Faith TV nabo bagiriye neza kubwo umuhate bafite kugira ngo abantu bamenye ukuri. Nuko rero shimwa kandi ushyirwe hejuru iteka ryose, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen.